Umva za document ndaje, sinzi ukuntu ndi buzigwe, ntabwo nyese mbona umwanya, niriwe mu kazi kenshi byataye. Ariko ejo nimba mfite umwanya nkava mu kazi kagahita munyura nziguhe chéri, don't worry. Nta kintu mbonye. Ndakwinginze mbabarira, ndakwinginze mbabarira. Ese ufite ikihe kibazo? Usoma uri kuvuga. Ngaho, ngaho. Ye baba we tumaze none biraranye. Dore kuriya ari kumureba. Mwana we mundebe dore ko. Si mwana sasa. Nzongeye nguriye murebe. Ninde se? Ndi kumureba. Ari usike warasaze ndi kwabimenya byagenze bite? Ubonye nde wowe ko wasaze uri gusakuriza abantu? Aragiye. Inde se hano umuntu ugiye ari hehe? Njye namubonye yarahagaze. Njye namubonye yarahagaze. Inde se? Erega yaherera. Murumuna barasaze nuko abantu basa. Umwana ni umusazi n'ukuri kw'Imana. Nusa ubu ninde utumye asakuza bingana bite? Hari undi muntu tubana nawe muri iyi nzu ku buryo dusakuriza. Ari sana ari. Ntabwo mwamurebaga mu kirahure. Hehe sana ari hehe ariko. Nyine mwebwe mwe muri aho ngaho mutari kumwe mu kirahure namureba. None se murebaga yarari mu kirahure, yarari hano, yarari mu kirahure aho ngaho mwe muse yahaza gute mwe muhahagaze. Yarasaze, urasaze, urasaze. Hari undi muntu tubana nawe muri iyi nzu ku buryo usakuriza bingana gutyo ngo umuntu ubonye nde? Umuntu se ninde wo? Cyangwa usigaye usinda ntitubimenye. Namubonye yarahagaze ari mu kirahure. Ko ari seri. Yarahagaze. Ukuntu byatangiye nari nicaye ndicaye atangiriza ndimuca noneho nari ndyamye namubonye. Inde wabonye? Kesi namubonye. Se umuntu umaze imyaka ingahe apfuye umubonye he? Kevin reka nkubwire, urumva ujya ushaka ujya kandi ujya gukungurira ntukajye uza gukungura muri ino nzu. Oya papa! Mama! Nese ubaye iki wowe? Ntabwo wansiga! Gabanya ubugoryi bwawe. Vana ubugoryi aho ngaho. Imyaka ufite ntabwo uri umuntu wo kwigira gutya. Ubu se umubonye he? Umwana umaze imyaka ingahe yitabye Imana urimo uramugarura muri iyi nzu. Urumva utari kudukungurira wowe? Mva ndekura namubonye. Ntabwo muzi. Ntabwo nzongera kurara hano ngaho. Asuye umwana bitebye. Isi yarahagaze. None se njye ko ntawe mbonye. Wagiye bakagucumuza abantu. Urumva ukuntu inzu wayiteruye. Umuntu uri kubanzwe tutari kubona tuvuge ko ariwe ufite amaso areba. Tesi we. Tesi yahereye karaza mbabarira unyumve. Tesi yahereye karaza mbabarira unyumve. Ese Pasi waje ukamfasha uyu mwana? Namubonye. Pasi mbabarira uze ufashe uyu mwana. Nose ubu ndabizi njyewe niba asaze niba afite ikihe kibazo. Ndekura nigendere. Mubazi uba uri kubona niba uri kubona niba ahubwo uri n'umusazi wowe warasaze tukujyana indera. Fashe ibintu byose urabijugunya nzenga abazima. Yasakuje telefone. Niraho ko muri iki gipangu tubamo twenyine urimo urasakuriza abantu. Hejuru y'ubujiji bwawe ngo uri kubona ngo wabonye iki. Nanjye namubonye. Kandi niba udashaka kuryama byo kujya muri salo. Ureke gutesha abantu umutwe. Niko ufite ikihe kibazo wowe? Reka nkubwire, sisi ni ukuri biserengete sinari ndi kumubona. Yarimo aranza imbere nkajya mbona agiye kunjonga icyuma. Ushaka kutubwira impamvu usaba wenyine umubona muri uru rugo? Oya, uretse hari ibintu najya numva. Wabonye nde? Tesi. Sure. Kuki ari wowe umubona wenyine? Ntabwo mbizi. Ufite ikibazo cyo mu mutwe cyangwa? Nimba ari ihungabana nagize ntabwo mbizi. Ihungabana se niba wamukundaga kuturusha twese? Igihungabana se byaturutse kuki? Ufite amabanga. Yewe hari ikintu njya nibaza rero kikancanga nkagishaka n'igisubizo nkakibona. Usigaye unywa iki? None se ko mba ndyamye nkamubona arimo arazana icyuma cyo kukintera. Oya jya banza banza mwaba mwarapfuye iki mbere yuko agenda? Ceceka ngaho. Usigaye unywa iki? Ndiwe ko icyo uri kuniyenzaho. Nsubiza ibyo nkubajije, usigaye unywa iki? Ya musaza wamusubize ntari. Kimwe ndi kunywa amazi se hari ikindi kintu njyamo. Wasinze amazi none. Urifata ugateza urusaku rungana kuriya mu nzu, kubonye abantu, kubonye iki? Umuntu yaza agashaka icyo kintu uri gutakiriza, uri kuvugiriza induru, umuntu agashaka akakibura, wumva bimeze bite? Niba wabuze umutekano ugashaka kuwubuza abandi bantu, ngo uwubuze abantu mubana mu nzu, uwubuze n'abaturanyi, ariko wumvishe induru uvugije, urayumvishije? Wari uri gusakuriza nde buriya? Ahubwo wowe tubwira impamvu Tesa ari wowe wamubona wenyine. None se kurira nicyo gisubizo se gihari? Niwo mwanzuro uri kurira se bigende bite bundi? Uriya n'umuvandimwe, yari umuvandimwe wacu twese. Ngaho mbwira ukuntu ari wowe wamubona, wamukunze kuturusha. Mwari mufitanye ikibazo, ni ikihe kintu gituma ari wowe wenyine umubona n'igihe amaze apfuye? Umuhungu mukundana muracyari kumwe cyangwa yarakwanze? Nibyo kuba biri mu mutwe bikugendagenda mu bya buri kanya. Ngiye kuva cyagiye nagira ibyago mu bya relationship nahise mbireka. Ubwo wowe baranakuruze. Ibintu byaje bikwitura bituma ibintu uhindura, urukundo ruvamo, amahoro mu mutima urayabura. Oya wenda ibyo ngibyo birumvikana. Kuba yarabivuyemo birumvikana, nta nubwo namufureminga tu, sibyo? Ni uburenganzira bwe. Ahubwo nyuma y'ibyo bintu cyangwa kuva no muri urwo rukundo, ibintu biba ari bibiri. Ashobora kuva mu rukundo akajya mu bindi bintu bibi birenze ibyo yari arimo. Urumva? Ashobora no kuba atari muri ibyo bindi, ahubwo muri we nimba ari depression yaba afite. Ese broka uyu mwana depression yaba afite ni iki? Twabaye imfubyi twese. Uyu mwana niwe mutoya mu rugo, siwe mutoya. None ni iki kintu gituma ahangayika kuturusha twese twakagombye kuba duhangayitse? Iyo depression yikura kuki? Nyine nicyo kintu bagomba kubaza. Sibyo, nicyo kintu umuntu tuzakujyane hagende hamwe basenga cyane abantu bakerewe bakereye ni basenga? Hamwe abantu bajya gusengera abantu bakabonekerwa. Harya ni nitumujyana ikibe ni kwa haru ni kwa nderana nuko mpibagiwe. Ngara urusengero bajya gusengera abantu rwose ngo bakabonekerwe. Tuzakujyanayo? Tuzakujyana ngo gusengera. Ese wumva ufite ikibazo ngewe wumva numva byanancaye. Umwana ejo bundi yari aryamye njya kumva barasakuje. Arambwira ngo aramubonye ndese ndi wari ubonye. None n'uyu munsi yasaze ngo yabonye Tesi. Tesi kuki ari wowe wenyine umubona? Ko nta na rimwe uriya mwana igihe amaze yitabye Imana ko ntaramurota na rimwe cyangwa mubone na rimwe. Ine irashize umuntu apfuye ngo uri kumubona ngo wamubone. Yaragiye kuntera icyuma. Kubera iki rero? Ariko noneho mana yanjye. Kuki yaragiye kugutera icyuma? Nuko wenda ari njye twakundanaga cyane. Mwakundanaga cyane se bigatuma ashaka kukwica? Ntabwo mbizi. Kurenza abandi noneho. None urwe ntabwo kamukundaga. Uyu mwana n'ukuri ko Imana tumva tugombe kumuvuza. Akuba baragira ate? Ejo umwana ubu ntabwo arwaye ahubwo. Ejo oya baretse ejo. Ejo tuzajya gusenga cyangwa turamujyana. Basi muzajya musenga. Umwana se ngo yumve, umwana nigenga, umwana ntajya ajya gusenga. Naramwiza ngo tujyane muri korali yaranze. Ntabwo akunda gusenga pe. Nasi umuntu azamugira ati. Hari ikintu hari ibintu byinshi ngo tuzajya tugusabira imbabazi nde? Wamukoreye iki? Nyine. Ndakubwiye nyine. Wavuga ahubwo ukarira muko. Mfashe igikombe. Nyine. Ese nimuzajya mukora amasenge muzajya munsabira imbabazi. Ziki wakoze icyo wamukoreye iki? Ubundi Imana wamunkurikije nkamusanga nkajya kumusaba imbabazi. Nase wamukoreye iki? Wamukoreye iki? Nyine. Nyine iki? Ndumva nangiye no kugira ubwoba. Nyine iki se? Nyine. Kane ntabwo mbibabwira neza. Ngaho tuza ahubwo tuza no mu mutwe wawe utuze umere neza. Reka mubanze utuze ubone kuvuga. Ufite ikihe kibazo? Tesi mbabarira usabye imbabazi imbere y'Imana ntabwo nzongera ukuntu byagenze. Tesi aze kureka mwose. Uretse kurira. Mfite ubwoba bwo kubivuga mama. Vuga nta kibazo sheri, vuga nta kibazo. Arankubita cyangwa mumurikize. Inde se? Basi ntabwo ari gukubita. Oya nta kintu ari gukubita. Nta kintu ari gutwara. Ceceka se. Ngaho ceceka sibyo utubwire icyo kibazo ufite. Uhora urirema ngo Tesi ngo Tesi ngo Tesi gazakubabarire arakubabarira iki? Wamukoreye iki? Nicyo wamukoreye. Basi mumbabarire. Reka kurira urumva? Jya kuryama ubanze utuze uruhuke. Ntabwo nakijyana muri kiriya cyumba njyenyine. Nyine banze unyumve buretse ngaho nyumva. Se basi wabanje ugatuza. Nyumva nka bro wawe. Nimba wumva ko utakugera muri cya cyumba ngaho mujyane ugende uryame sibyo? Wowe nubyuka uraza kutubwira impamvu. Reba kubera ubwoba ufite, reba dore isheshe urumeze. Ngaho mujyane mujye kuryama nyine ubwo ngubwo. Wowe tugende. Ibibazo ufite bigomba gukemuka. Kevin asigaye afite ikihe kibazo? Buri munsi ngo yabonye Tesi, buri munsi urusaku. Tesi yamukoze ikiraro. Ibintu birashaje nta cyane pe. Asigaye afite depresiyo, baramubuze byibuze nta biyobyabwenge, ariko ndaza kumenya tu ndabimenya. Ntaribi. Alleluia, amen, amen, alleluia, amen, amen, alleluia, amen, amen. Alleluia, amen, Yesu ni mwiza cyane aradukunda, amen, alleluia, amen, amen, alleluia, amen, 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 amen. Reka nyine twubahe Imana dusenge, biba bikwiye ko umuntu ashima Imana, abizi ukuntu tuba tubayeho tuba tugomba kukuragiza Imana ubuzima bwacu. Birakwiye kabisa. Dufatane mu biganza. Ubundi uyu mwene mama nawe byamugirira umumaro. Iteka Mana ishobora byose, turagushimiye kubw'ineza yawe n'urukundo rwawe, duciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe, tubabarire ibyaha byacu n'ibicumuro byacu, weze imitima yacu Mwami, ducishe bugufi imbere y'ubwiza bwawe, bwize neza yawe Mwami. Bera Abayisiraheli rero tuje imbere yawe nk'abana batoya, tuje gushima kubw'urukundo rwawe, kubw'ineza yawe tudahwema kutugirira buri munsi. Mwami turagushimiye ko kuva twaba imfubyi kugeza na n'ubu waturebereye ukaturengera, ukaturwanira mu buzima bwacu, ukabana natwe muri byose Mwami, ukaduha ibyo kurya, ukaduha imibereho myiza, ukaduha ubuzima Mwami. Wera rero Abayisiraheli tuje imbere yawe twereka umuvandimwe wacu kubwo inzozi mbi akunda kugira, umurengere, umurwanire intambara. Intambara nyinshi turebesha amaso yacu, hari n'izo tutarebesha amaso yacu, Mwami zose uzirwane kubw'ineza yawe n'urukundo rwawe. Mwami rero twohereze ingabo zo mu ijuru ziturwanirire mu izina rya Yesu Kristo, nsabye nizeye. Amen. Data urakoze pe, urakoze cyane. Ugomba gusenga. Ujye usenga cyane. Ujye usenga cyane pe, kuko ibintu hari intambara turebesha amaso, hari n'intambara z'umwuka. Kandi izo ntambara zose ni Imana nyine igomba kuziturwanirira. Nta n'imbaraga twe dufite ntabwo twabyishoboza. Oya, usibye ko n'ubundi muri Bibiliya baravuga ati uwasenze ntacyo yabuze, wabuze ikize ntacyo wabuze. Rero jya uba hafi ya Nyagasani, byanashoboka ukajya urara mu masengesho, ukajya gusenga kenshi kenshi. Ziriya nzozi ubona, usibye ko nta nubwo ndanabyemera, sinanabyemera kuko nimba ari zo wowe ubwawe niwe ubizi, ubu uzibona arazibona kuko nyine niwe ugomba kujya gusenga, urumva? Ariko njye hagati aho nubwo tunasenze, njye nifuza yuko wanambwiza ukuri cyangwa ukatubwiza ukuri, kuko n'ubundi turabavandimwe, ndi bro ni sister we mukuru, ukatubwiza ukuri ikibazo ufite. Imana ibiri hagati muri twebwe, ugomba guca bugufi n'umutima wawe wose. Gusa njye kiri ngombwa numva aka kanya wanatubwiza ukuri, kuko n'ubundi turangije gusenga twiyambaje Nyagasani, igisigaye njye nuko numva wambwiza ukuri koko. Ese koko biriya bintu ejo wambwiye nibyo sibyo? Ni inzozi nyine zisanzwe nk'uko umuntu yarota yakuye mu cyobo, ubundi nizi muri wowe bimeze bite? Ubundi biriya bintu bikura he? Ariko njyewe ari igihe mbere najyaga ngo ndota ngo inka ziri kunyirukansa, ngo nkarota ngo naguye hehe. Ziriya ni inzozi zisanzwe. Nawe abantu bapfuye, umuntu wapfuye ni wowe, ni umuvandimwe wacu twese, ni wowe wenyine umubona, ni wowe wenyine umurota. Ibyo bishatse kuvuga Kevin, urabizi ko niwe mwana muto dufite, niwe bucura uwangaha, turabizi ko turi imfubyi, urabizi ko nyine duhari nkande nk'ababyeyi bawe, kandi tuzahora duhari. Rero njye numva watubwira ikibazo ufite, kuko nimba utatubwiye ikibazo ufite muri wowe, ari twebwe umuryango duhari, ariko nyine duhari tuzakuba hafi buri kimwe cyose, ntabwo mpamya ko hari undi muntu wajya kukibwira, sibyo? Uwo muntu Tese uvuga Tese amaze imyaka 4 yarapfuye, urumva turabizi neza. None ni wowe umubona muri ino nzu yo wenyine hamwe, kuko njya kumva nko muri salo uri mu cyumba nkumva urasakuje birenze. Twese ko tutamubona. Ejo bundi ngo yararose umwana yarasakuje, ndavuga iki gikobwa kibaye iki? Ngaho mbabara mbwiza ukuri, ibya Tese nawe ni ikihe kibazo gihari? Ukuntu ibintu bimeze nyine basi nimundakarire cyangwa munyange. Tubwire utuje, wigira ubwoba wowe nta kibazo gihari. Ndi kubwira abavandimwe bawe, we nta kibazo, wowe tubwiza ukuri ikibazo ufite n'igituma uhora ubona Tesi mu nzozi zawe ngo Tesi. Tubwire wowe wigira ubwoba, nta muntu uri bukubwire nabi, ntawe uri bukwange, ntawe uri bugutuke, nta n'uri bugukubite, we tubwire. Nise munsize nasigarana. Ninde wagusiga se? Twe twagusiga tujyanye iki? Nose ndagusiga gute? Nose turagusiga gute? Nose turagusiga tujyanye iki? Uri mwene mama, sibyo? Nose turagusiga gute? Turagusiga ubaye gute se? Ukuntu bimeze, barabizi ko nkunda kwambara imyenda ya black na shati. Hari imyenda nari nayiguranye, ipantaro n'umupira n'ishati nabiguranye, ari imyenda 3 ya black. Nano Tesi Akazajya akunda kuyambara. Uri kuvuga ibintu byo mu gihe cyashize Tesa akiriho? Aha nuko. None utangiye kundakara. Oya ntabwo narakaye shiri, tuza ariko si. Ntabwo wakurakariye. Ntabwo nakora, njyewe nakubazaga kuko numvaga nyine ibintu uri kuvuga ngo Tesi ngo iki, ngaho mbwira. Nyine Tesi akazajya akunda kuyambara kandi murabizi kuva na kera sinkunda umuntu unyambarira imyenda. Yego. Tesi yambaye ipantaro ya pushe y'umukara n'agakorotopu k'umukara k'iyo pantaro gusa na shati y'umukara. Ntabwo yari ayambaye. Noneho ndangije nyine ubundi nawe ari abahungu nyine mwafungishije ntabwo ari bo bamwica, baranguza n'inshuti zacu. Noneho Tesi njyewe nyambariye imyenda ndamusunika ahita yikubita hasi ntabishaka. Tesi ni njye bamwishe ariko nta ruhare nabigizemo.